Kuki tugomba kwiga amateka y'Abaheburayo? Abantu benshi ntibabona umumaro wo kwiga amateka, cyane cyane amateka y'Abaheburayo. Ariko mu nyigisho y'uyu munsi, umwigisha wacu aratuganiriza igituma ari ngombwa ko jye nawe tumenya amateka y'ubwoko bw'Imana, n'ukuntu bakoreshejwe n'Imana kugira ngo Mesiya, umucunguzi abe yaza mu isi. Ngaho reka twakire umwigisha wacu atwigisha inyigisho y'uyu munsi. Ubu dusoje kwiga icyiciro cya mbere, ari cyo ibitabo bitanu bya mbere bya Bibiliya byitwa ibitabo by'amategeko. Ibi bitabo byitwa ibitabo by'amategeko kuko ari byo birimo gutangwa kw'amategeko y'Imana. Birimo amategeko y'Imana dukunda kwita amategeko ya Mose. Hari n'ukuntu ibi bitabo bitari ibitabo by'amategeko gusa, ahubwo ni n'ibitabo by'amateka. Hari n'imyandiko y'amateka muri bimwe muri ibi bitabo bitanu bya mbere bya Bibiliya. Ibitabo 12 bikurikiraho byose ni amateka. Ubwo rero twavuga ko ibitabo 17 bya mbere byo mu isezerano rya kera ni ibitabo by'amateka. Nyuma yo kumenya ko ibitabo 17 bya mbere byo mu isezerano rya kera ari amateka y'Abaheburayo, dushobora kwibaza ibi bibazo. Kuki tugomba kwiga amateka menshi? Kuki tugomba kwiga amateka y'Abaheburayo? Ariko se ubundi kuki tugomba kwiga amateka kubw'umwihariko? Kuki tugomba kwiga amateka y'iki gihugu gitoya, igihugu cya Isirayeli? Kuki 17 mu bitabo by'ijambo ry'Imana byose ari ibitabo by'amateka y'Abaheburayo? Hari ibisubizo byinshi by'ibi bibazo. Igisubizo kimwe duhora dutanga ni iki: ibyo byababereyeho kutubera akabarore, kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Intumwa Pawulo yabivuze mu Bakorinto ba mbere igice cya 10 n'umurongo wa 11. Abantu benshi bemera ko icyo cyanditswe nubwo kiri mu isezerano rishya, niwo murongo w'ingenzi cyane uvuga ku isezerano rya kera, cyane cyane mu bitabo by'amateka byo mu isezerano rya kera. Ibi bintu byose byababayeho. Ni amateka, ntabwo ari imihango gusa. Byababayeho. Ikiyongera kuri ibyo, birimo n'izifasha nyigisho nk'uko zijya zitwa, cyangwa izi ngero n'imbuzi. Nuko rero dushakisha ingero iyo dusoma amateka y'Abaheburayo. Iyo Abaheburayo bumviraga ijambo ry'Imana, iyo bashyiraga mu bikorwa amagambo Mose ababwiye, Imana yabahaga umugisha kandi bakaba ingero. Iyo batumviraga ijambo ry'Imana, babaga mu muvumo w'Imana, kandi ubuzima bwabo bugahita butubera akabarore, twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Iyo niyo mpamvu ituma twiga amateka y'Abaheburayo. Ibintu byose byababayeho byababereye kugira ngo bitubere akabarore, bitubere ingero twakurikiza n'imbuzi zo kwitondera. Indi mpamvu ituma Bibiliya ivuga cyane amateka y'Abaheburayo nuko aba ari ubwoko bwatoranyijwe n'Imana, kandi nimwe amahanga yose yo mu isi azahererwa umugisha kubwo kuza kwa Mesiya. Ubwo Imana ahitagamo kuza muri iyi si ikaba umuntu, ntabwo yabaye umuntu w'umuzungu cyangwa umwirabura cyangwa umutuku cyangwa uw'umuhondo. Yaremye ishyanga rifite umwihariko, ariremeye umugambi wayo wo kuza muri iyi si. Ubwo yabwiraga Aburahamu ko azaba sekuruza w'iri shyanga, yaramubwiye iti: muri wowe nimwe amahanga yo mu isi yose azahererwa umugisha. Kuko Mesiya yaturutse muri ubu bwoko budasanzwe, ibyo bivuze ko amateka y'aba bantu ari amateka adasanzwe. Kandi n'ijambo ry'Imana ryaturutse muri ubu bwoko budasanzwe. Pawulo abitubwira mu nzandiko ze zo mu isezerano rishya. Ni ubwoko budasanzwe, batabitewe gusa nuko Mesiya yaturutse muri bo, nuko agakiza katurutse muri bo, nuko gucungurwa kwaturutse muri bo, ariko nuko ijambo ry'Imana ryaturutse muri bo. Ibi bisobanuye ko amateka yabo ari ay'umwihariko cyane. Hari n'indi mpamvu ituma amateka y'Abaheburayo ari ay'ingenzi. Kimwe mu bibwiriza bya Mose bikomeye tutigeze tuganiraho twiga igitabo cyo gutegeka kwa kabiri, kiri hafi y'umusozo w'iki gitabo, aho aduha ubuhanuzi bwa Isirayeli bukomeye. Mose yahanuye kujyanwa mu bunyage kwa Isirayeli, gutatana kwa Isirayeli, no kuva mu bunyage kwa Isirayeli basubira mu gihugu cyabo. Mose yavuze ko ubu bwoko bwatoranyijwe buzagaruka mu gihugu cyabo cyejejwe, kandi hazabaho no kugaruka ko mu mwuka ubwo ubu bwoko bwagarutse
buzanagarukira Imana yabo yera. Ni byiza kubona ubwoko bw'Abisirayeli bugaruka mu gihugu cyera. Isirayeli yabaye igihugu mu 1948. Ezekiyeli yahanuye ku gutahuka nk'uko Yeremiya, Yesaya na Mose babihanuye. Niba ukunda icyo twita ubuhanuzi bwa Bibiliya, niba ukunda icyo twita ibyo mu minsi y'imperuka, niba wibaza ibigiye kuzaba mu isi, iherezo ry'ibiremwa muntu, uzasanga Bibiliya hari byinshi ivuga kuri iyi ngingo. Imana ifite umugambi, kandi Imana izasohoza uwo mugambi wayo ku bantu. Isirayeli iri hagati mu mugambi w'Imana. Niba ushaka kumenya umugambi Imana izasohereza ku bantu kuva aho abantu babereyeho, ujye uhoza amaso kuri Isirayeli no kuri kiriya gihugu cyera, kuko ariho uzasohorera, kandi uzasohorera ku Baheburayo. Muri umwe mu myandiko y'ubuhanuzi ikomeye cyane, Abaroma igice cya 9 kugeza ku cya 11, Pawulo yandika ko hari umunsi Isirayeli yose izakizwa. Isirayeli izagarukira Imana, kandi n'Imana nayo izabagarukira. Intumwa Pawulo itubwira iki kintu gihambaye. Kubwo guhana Isirayeli kuko banze Mesiya, Imana yahaye agakiza abanyamahanga, twana kwita abantu batari Abayuda. Pawulo atubwira ko abanyamahanga benshi nibamara gukizwa mu buryo bwo guhana Isirayeli bahanirwa ko banze Imana, ubwo nibwo Imana izagarukira Isirayeli, kandi Isirayeli yose izakizwa. Umuhanuzi Zakariya muri Zakariya igice cya 8 atubwira ko hari umunsi Abayuda bazongera bakaba abahanuzi bakomeye. Abagabo 10 bazafata Umuyuda bafashe ku ikoti bavuge bati, Imana iri kumwe nawe, tubwira Imana yawe. Nusoma ubuhanuzi bwo muri Bibiliya, uzasobanukirwa ko Isirayeli ariyo rufunguzo rutwinjiza mu buhanuzi. Twabonye kugaruka k'ubwoko bwa Isirayeli bagaruka mu gihugu cyabo cyangwa ku butaka bwabo. Ntabwo ariko turabona ukugaruka ko mu mwuka aho bagarukira Imana yabo. Ibi byo birimo ibintu bitangaje koko. Hari ibintu byabaye bitangaje nk'amasinagogi ya Mesiya. Tubona abantu Imana yatoranyije bavuka ubwa kabiri bagahinduka, bagashyiraho amasinagogi ya Mesiya. Buri kimenyetso cyo gutahuka mu mwuka nyuma yo gutaha bagaruka ku butaka bwabo kirashimishije koko mu gihe turimo kuvuga ku gusohora kw'amateka. Ugutahuka ko mu mwuka no gutahuka bagaruka mu gihugu cyabo ni ingingo nini mu buryo amateka azasohora dushingiye ku buhanuzi bwa Bibiliya. Iyo rero n'indi mpamvu ituma twiga amateka y'Abaheburayo. Igituma twiga amateka y'Abaheburayo nuko Imana itararangiza gukora muri Isirayeli, kandi Imana nirangiza gukora ibyo yavuze kuri Isirayeli, ubwo izaba irangije no gukora mu isi yose. Indi mpamvu ituma twiga amateka ubwo twiga mu bitabo by'amateka byo mu Isezerano rya kera wayivuga utya. Tekereza uramutse ukangutse ejo mu gitondo ukisanga kwa muganga bakakubwira ko wagize impanuka urimo gutaha, maze bituma utakaza ubwenge ku buryo utibuka ikintu na kimwe. Reka dutekereze ko utazi uwo uriwe ndetse n'aho uturutse. Ukaba utazi uyu mugore uhora uza kugusura uwo ari we, kandi bikaba bigaragara ko agukunda ku buryo anagufasha mu bintu byose. Ukaba utazi aba bana bahora baza kugusura kwa muganga bakavuga bati mama cyangwa papa, ukaba utabazi namba. Ibintu byose bikaba byarasibamye kuko wataye ubwenge no kwibuka. Ibyo bijya biba ku bantu. Muri icyo gihe ikintu cy'ingenzi cyane kurusha ibindi byose cyaba ari iki? Cyaba icyo twita amateka y'abantu mu bana cyangwa mwabanye. Uramutse wisanze ufite icyo kibazo, wisanga ushaka cyane kwibuka abantu bose mwamenyanye cyangwa muziranye. Ntabwo washobora gukomezamo n'ubuzima bwawe ugahitamo aho ugomba kuba naho ushaka kujya mbere y'uko usobanukirwa aho wari uri cyangwa aho wari ugeze. Icyo ni cyo amateka agamije, kandi niyo mpamvu ituma twiga amateka. Niba ushaka gusobanukirwa umuryango w'ikiremwa muntu, aho ugeze, naho ugomba kugera, naho ugomba kujya,
kugira ngo umenye ibyo bintu ni uko ubanza ukamenya aho umuryango wahoze n'aho wari uri. Nujya gusoma ijambo ry'Imana ukaba ushaka kumenya ubwoko bw'Imana nawe urimo, niba nawe uri mu bwoko bw'Imana, hari icyo ugomba gusobanukirwa ku bwoko bw'Imana, aho ubwoko bw'Imana bugomba kuba bugeze, aho bugomba kujya, icyo imigambi yabo igomba kuba n'indangagaciro zabo zigomba kuba zo, n'icyo ibyifuzo byabo bigomba kuba. Kugira ngo ushobore gusobanukirwa aho ubwoko bw'Imana bugomba kuba bugeze n'aho bugomba kujya, ugomba kubanza ukamenya aho bwanyuze. Ibyo ntabwo ari iby'Abaheburayo gusa, ahubwo ni iby'abantu b'Imana twese. Bitewe n'izo mpamvu zose, tugiye gutangira kwiga ibitabo by'amateka byo mu Isezerano rya Kera. Tugiye kwiga amateka y'Abaheburayo mu bitabo by'amateka byahumetswe n'Imana byo muri Bibiliya. Wibuke ko amateka y'Abaheburayo yatangiranye n'Imana. Dushingiye ku itangiriro, ari cyo gitabo gikomeye kigaragaza isoko ya byose, Imana niyo nkomoko y'aba bantu ndetse n'inkomoko y'abantu bose. Nanone dushingiye ku itangiriro, binyuze mu mugabo witwa Adamu, ari we sekuruza w'iremwa muntu, akaba ari we wa mbere mu biremwa muntu byose no mu muryango w'ikiremwa muntu wabayeho. Twumva abantu batoranyijwe mu gitabo cy'itangiriro. Aba bantu badasanzwe batoranyijwe n'Imana babayeho binyuze mu bagabo batatu, ari bo Aburahamu, Isaka na Yakobo. Itangiriro ryabo turibona mu gitabo cy'itangiriro. Aho igitabo cy'itangiriro kirangirira, wibuke ko aba bantu batatu bari barabaye imiryango 12 cyangwa amoko 12, kandi kirangira bari muri Egiputa barahunze inzara yateye iwabo. Igitabo cy'itangiriro kirangira tubona iyi miryango 12 cyangwa amoko 12 ari muri Egiputa. Aho igitabo cyo kuva gitangirira imyaka 400 nyuma, dusanga iyi miryango 12 baragwiriye baba benshi cyane. Urugero, hano mu Rwanda, mu gihe kitarenze imyaka 100, abantu bariyongereye bava ku bantu bakeya batataniye mu byaro no mu mashyamba, kugeza ubwo bageze kuri miliyoni 11 zirenga. Mu myaka 400 bari muri Egiputa, iyi miryango 12 baragwiriye bagera hagati ya miliyoni 2 na miliyoni 3. Ariko bari abantu benshi gusa. Kimwe mu bintu bya mbere Imana yari izi ko bakeneye ni umuyobozi. Nuko rero Mose arahamagarwa kandi atumwa kujya kuyobora aba bantu benshi. Twabivuze mu bitabo by'amategeko ko Mose atashoboraga kuyobora ubwoko adafite amategeko n'umurongo ngenderwaho yabayoboresha. Ku musozi wa Sinayi, Mose asaba Imana kumubwira uko yayobora aba bantu. Nemera ko Mose yagiye ku musozi wa Sinayi nibura inshuro 3, amara iminsi 40 n'amajoro 40 aho ku musozi asenga ndetse yiyiriza. Ngo Imana imusubize, imuha amategeko y'Imana, ibitabo 5 bya mbere. Ayo mategeko niyo yabaye umurongo ngenderwaho Mose yayoboresheje abo bantu. Uko bagenda bakura, batera imbere, bava mu kuba abantu benshi gusa maze baba igihugu. Noneho bari bafite umuyobozi n'amategeko ndetse n'imikorere y'ubuyobozi. Ariko bari bafite ikibazo kinini, kandi icyo kibazo nuko babaga ahantu hadakwiye. Babaga muri Egiputa. Imana yari ibafitiye ahantu habo bwite. Ntabwo yari Egiputa, yari Kanani. Ubwo rero bagombaga kubohorwa muri Egiputa mu buryo bukomeye, kandi koko barabohowe bakurwa muri Egiputa bayobowe na Mose. Igitabo cyo kuva kitubwira iyo nkuru. Mu gitabo cyo kubara twahabonye ko bavuye muri Egiputa, ariko ntibajya muri Kanani, ahubwo bakomeje kuzenguruka mu butayu kumara imyaka 40. Iyo niyo nkuru y'amateka yibanze mu gitabo cyo kubara. Ubwo rero igitabo cyo kubara kiduha ubutumwa buhambaye bw'urupfu rw'aba bantu bose bavuye muri Egiputa. Igitabo cyo kubara ni kimwe mu bitabo byiza cyane mu bitabo byo muri Bibiliya. Igitabo cya Yosuwa gihera ahangaha, kandi kubwo kumvira ibyanditswe na Mose mu gitabo cyo gutegeka kwa 2, Abaheburayo bagiye mu gihugu cy'i Kanani bayobowe na Yosuwa. Ubwo nibwo butumwa bw'ingenzi bwo mu gitabo cya Yosuwa. Igitabo cya Yosuwa cyigisha ukuri kw'ingenzi cyane. Ni igitabo cyiza. Nk'uko igitabo cyo kubara ari ubutumwa bwo kutizera, aricyo cyatumye batajya muri Kanani,
igitabo cya Yosuwa ni igitabo cyo kwizera, kuko bagize ukwizera barinjiye ndetse batsinda abanyakanani, bafata igihugu basezeranijwe. Igitabo cy'abacamanza ni amateka ahuza igitabo cya Yosuwa n'icya Samweli. Igitabo cy'abacamanza kivuga ibintu byabaye mu myaka 400. Iyo ni imyaka myinshi. Hagati y'itangiriro no kuva hari imyaka 400. Ariko muri iki gitabo cy'abacamanza harimo amateka y'igihe cy'imyaka 400. Muri icyo gihe cy'imyaka 400 ubwo Isirayeli yayoborwaga n'abacamanza, ubwoko bw'Abisirayeli bwagize impinduka. Inshuro 7 bano bantu bakoze icyaha cyo gutera Imana umugongo. Bisobanuye ko bavuye mu murongo w'Imana. Ku musozo wo gutegeka kwa kabiri, Mose yabashishikarije gufata umwanzuro wo gushyira Imana ku mwanya wa mbere. Yosuwa nawe niko yabigenjeje ku musozo w'igitabo cya Yosuwa. Abantu bafashe umwanzuro maze baravuga bati, Imana tuzayishyira ku mwanya wa mbere, tuzakorera Imana. Ariko mu gitabo cy'abacamanza tubwirwa ko inshuro 7 mu myaka 400 aba bantu bateye Imana umugongo bazibukira wa mwanzuro. Buri uko babikoraga, Imana yahagurutsaga umwanzi akabarwanya, akabatsinda, akabagira imbohe. Nyuma yo kugirwa imbohe inshuro nyinshi n'aya mahanga yabarwanyaga, bagiraga ububyutse. Iyo batakiraga Imana ngo ibakize nk'uko byabagendekeye muri Egiputa, Imana yabahagurukirizaga umucamanza. Abacamanza barabacunguze. Imana yabahaga umucamanza wari umukiza cyangwa umucunguzi wabo nka Mose ubwo yabakuraga muri Egiputa. Uyu mucamanza yabayoboraga mu bihe bitandukanye nyuma yo kubakiza cyangwa kubacungura. Bagiraga amahoro mu gihe uwo mucamanza yabaga akiriho, ariko iyo yapfaga barongeraga bagasubira mu byaha. Mu gihe cy'abacamanza bagize intambara 3 z'amoko. Intambara ya gatatu yo yari ikomeye cyane. Icyo nicyo kintu ubona mu gitabo cy'abacamanza cyose. Nyuma y'abacamanza hari ibitabo by'amateka bya Samweli. Iyo ugeze mu gihe cya Samweli uhabona iki kibazo cy'ubuyobozi. Imana yahoraga ishaka kubabera umwami. Uburyo bw'ubuyobozi Imana yashakaga ko bagira bwari icyo twita theocracy. Imana kuba ariyo iyobora abantu. Kugira ngo ibyo bibe, Imana yari ikeneye umuhanuzi kandi w'umutambyi nka Mose wajyaga azamuka umusozi akingingira abantu ku Mana, hanyuma akamanuka umusozi akabwira abantu ijambo ry'Imana cyangwa icyo Imana yavuze. Imana yashakaga umuyobozi wajyaga kuba umutambyi akajya azamuka umusozi akabingingira, maze akaba umuhanuzi akababwira icyo Imana yababwiye. Uwo niwe muntu Imana yari ikeneye kugira ngo ayobore abantu. Samweli yari ameze atyo, yari umuhanuzi akaba n'umutambyi. Ariko ni mu gihe cya Samweli ubwo abantu bamusanze maze bakamubwira bati, ntabwo dushaka ubu buryo bw'ubuyobozi, Imana kutubera umwami, ubu buyobozi bw'umuhanuzi n'umutambyi. Natwe turashaka umwami nk'uko andi mahanga afite umwami. Samweli byaramubabaje cyane. Hari ibyanditswe byinshi bitwereka ko Imana itashakaga ko aba bantu bagira abami. Ariko nk'uko twabibonye mu gitabo cyo kubara, basabye inyama, Imana ibaha inyama, barazirya kugeza ubwo zabaturukaga mu mazuru, kugeza ubwo bazizinutswe. Nuko rero hano bavuze ko bashaka abami, Imana ibwira Samweli iti, Samweli, ibi si ibyawe, ntabwo ari wowe banzi, ni jye banzi. Kandi niba bashaka abami, Samweli, reka tubaha abami. Dufite ibitabo 6 mu isezerano rya kera, ari byo Samweli wa mbere na Samweli wa kabiri, abami ba mbere n'abami ba kabiri, ingoma za mbere n'ingoma za kabiri. Igihe kimwe byose byitwaga ibitabo by'abami. Ahubwo biri mu cyiciro cyitwa ibyanditswe by'ubwami, kuko bitubwira ibyabo bami byose. Umwami wa mbere yitwaga Sawuli. Ntabwo yumviraga Imana. Samweli yagize amahirwe yo kwimika no guhakaza umwami wa mbere. Ese ntibyakubera byiza uhaye umwami akazi? Ariko nyuma yo guhakaza uwo mwami wa mbere akamwimika kandi akamuha ubuyobozi, yaje kumenya ko Sawuli atumviraga Imana. Nuko Samweli agira amahirwe yo guhagarika ku kazi umwami wa mbere wa Isirayeli. Samweli yaramuhagaritse gusa. Samweli yaravuze ati, ibi ntibyakomeza gutya. Imana ntabwo yagukoresha udakora ibyo ikubwiye gukora. Nuko rero
Imana igiye kukwaka ubwami, ibuha umugabo ufite umutima nk'uwayo, agakora ibyo ishaka byose. Imana yabonye uyu mugabo. Iyo umwami yimaga ingoma, habaga hari n'umuhanuzi w'umutambyi. Umuhanuzi ntiyajyaga agaragara cyane. Iyo umwami atumviraga Imana, umuhanuzi yarazaga agacyaha uwo mwami. Abami bajyaga bihanganira uwo muhanuzi, kuko Imana yayoboraga ikoresheje umuhanuzi w'umutambyi. Iyo umwami atumviraga, uwo muhanuzi w'umwungeri yarazaga akaba umuvugizi w'Imana. Umwami wa kabiri wa Isirayeli yari Dawidi, kandi Dawidi yari umugabo ufite umutima nk'uw'Imana, yakundaga gukora ubushake bw'Imana bwose. Nuko rero Imana ikoresha Dawidi. Dawidi yagiraga umuhanuzi w'umwungeri we witwaga Natani. Igihe Dawidi acumura, Natani yaraje atunga urutoki Dawidi aramubwira ati, ni wowe uwo mugabo wacumuye. Natani yeruriye Dawidi aramubwira. Ariko Dawidi yari umwami mwiza, kuko yari afite umutima wo gukora ubushake bw'Imana bwose. Dawidi yazunguwe n'umuhungu we Salomo, kandi imbere byasaga nkaho ari umwami Imana yari bukoreshe. Yatangiye neza cyane. Yasenze isengesho ryiza cyane, maze Imana isubiza iryo sengesho rye. Ariko nk'uko twihanijwe mu gitabo cyo gutegekwa kwa kabiri, Salomo yavuye ku Mana akora icyaha cyo kuva ku murongo w'Imana. Imana ntabwo yashoboraga gukoresha Salomo. Ingaruka zakurikiye ubuyobozi bwa Salomo zari ziteye ubwoba. Ingaruka zaje ku gihugu cya Isirayeli arizo zitwa gucibwamo kabiri k'ubwami no gutwarwa mu bunyage. Ntabwo zatewe n'icyaha cya Dawidi. Dawidi yatuye icyaha cye arihana. Yose hamwe Dawidi yamaze imyaka 40 ku butegetsi. Dawidi yategetse imyaka igera kuri 24 nyuma yo gucumura. Ntabwo Imana yigeze mwirukana ku buyobozi amaze gucumura, kuko Dawidi yihana icyo cyaha kandi aranacyatura. Icyaha cya Salomo nicyo cyateje ibibazo bikomeye ku bwami. Bitewe n'icyaha cya Salomo, abagore be 700 n'inshoreke ze 300, ubwami bwaciwemo ibice bibiri. Habayeho ubwami bw'amajyaruguru bwitwa Isirayeli. Ubu bwami bwari bugizwe n'imiryango 10. Mu majyepfo hari amoko abiri matoya, ubwoko bwa Benyamini na Yuda. Ubwami bwo mu majyepfo bwitwaga Yuda. Kuko ubwami bwo mu majyepfo bwitwaga Yuda, abantu b'Imana bo muri ubwo bwami bw'amajyepfo bitwaga Abayuda. Bitewe n'ubuyobozi bwa Salomo, ubwami bwacitsemo ubwami bubiri, kandi ubwami bwombi bwajyanywe mu bunyage. Ubwami bwo mu majyaruguru bwajyanywe mu bunyage n'Abanyasiriya, ari bo mwanzi wa mbere Abaheburayo bagiraga. Nyuma y'uko Abanyasiriya bajyanye mu bunyage amoko 10 ya Isirayeli, ntabwo bongeye kumvikana. Bitwa amoko ya Isirayeli yazimiye. Bakuwe ku butaka bw'isi. Ubwo hasigaye ubwo bwami butoya bwo mu majyepfo bwitwa Yuda, ubwoko bwa Benyamini na Yuda. Muri ibi bitabo by'amateka byanditswe by'ubwami, tubona ko Nebukadinezari w'i Babuloni nawe yajyanye ubwami bwa Yuda mu bunyage. Iyo ukomeje gusoma amateka, iki nicyo utahura. Bari bafite igihugu, ariko kitabamo umuntu n'umwe. Cyari mu busa, yari amatongo gusa. Ubwami bw'amajyaruguru bwarasenywe, n'ubwami bw'amajyepfo bwarasenywe. Hari igihugu kirimo ubusa gusa. Icyo nicyo usanga muri ibi byanditswe bivuga ku bwami, babitewe nuko bateye Imana umugongo mu butegetsi bwa Salomo. Nyuma y'uko Abanyababuloni batwaye ubwami bwo mu majyepfo mu bunyage, dukurikirana uko byagenze muri ubwo bunyage bw'i Babuloni. Ntabwo twongeye kumva iby'ubwami bwo mu majyaruguru, ariko amateka akomereza mu bwami bw'amajyepfo. Ubwami bw'amajyepfo bwabaye i Babuloni kumara imyaka 70. Nyuma y'iyo myaka 70, ubwami bw'Abaperesi bwatsinze Babuloni. Nuko rero nyuma y'imyaka 70, ntabwo bari bakiri muri Babuloni, bari mu Buperesi, mu bwami bw'Abaperesi. Kura amaze gutsinda Babuloni, yategetswe n'Imana gutanga itangazo ryavugaga ngo buri muntu wese wo mu Baheburayo batuye i Peresi ushaka gusubira iwabo, ngo asane ingoro yabo n'igihugu cyabo, yemerewe gutaha.
Iki cyari kimwe mu bitangaza bikomeye cyane mu mateka y'Abaheburayo kuva mu bunyage bw'i Babuloni. Ubutumwa bwa Nehemiya, Ezira na Hagayi buvuga ko abantu batashye mu byiciro bitandukanye, ntabwo bose batahiye icyarimwe. Bayobowe n'abahanuzi bakomeye, abantu bose bashakaga kuva muri Peresi bagataha, baratashye. Basubiye iwabo muri Isirayeli. Uku niko batashye bava mu bunyage bw'i Babuloni. Ubu nibwo Nehemiya, Ezira n'abahanuzi bamwe bari bagenzi babo babaye abayobozi bakomeye. Ntabwo bose bafashe umwanzuro wo gusubira muri Isirayeli. Benshi muri bo ntibashakaga gutaha. Babaye abacuruzi, bamwe bahabwa imirimo yo gukora mu maduka. Hari impamvu nyinshi zatumye badashaka gutaha. Abenshi muri bo bigumiye muri Peresi. Dore ikintu cyiza tubona muri iki gihe cy'amateka y'Abaheburayo. Ubona ubwoko bw'ubuyobozi budasanzwe. Ubushake bw'Imana butangirwa mu muhanuzi w'umutambyi. Igihe aba bantu bashakaga abami, Imana yaravuze iti, ntacyo, tugiye kubaha abami. Ariko ibyo ntacyo byabamariye, kuko abenshi muri abo bami ntibashoboye kumvira Imana. Nubwo byagenze bityo, ibyo ntibivuze ko Imana itashoboye gukora muri iki gihe cy'amateka y'Abaheburayo. Ubwo batsindwaga bagatwarwa mu bunyage, Imana yakoze ikoresheje abantu batayubaha cyangwa abapagani. Imana yakoresheje Nebukadinezari. Imana yakoresheje Kuro. Imana yakoresheje aba bayobozi b'abapagani. Igitabo cya Esiteri nicyo gitabo cya nyuma mu bitabo by'amateka. Kitubwira igihe cy'amateka Imana yakoreye mu buryo bukomeye cyane muri Peresi. Imana yakoresheje umwami w'umupagani w'Ubuperesi. Imana yakoresheje umugore ushiramanga witwa Esiteri. Igihe Imana yabikoraga, ubwoko bw'Imana bwabaga mu Buperesi. Aba ni Abayuda bahisemo kudasubira iwabo bakigumira mu Buperesi. Iri ni isomo ritoya ry'amateka ku mateka y'Abaheburayo. Nk'uko twabivuze, amateka y'Abaheburayo ni isomo rikomeye. Ibyo turangije kwiga ni ukuri kurindwi kw'amateka y'Abaheburayo. Ntekereza ko ukeneye kumenya, niba ukeneye gusoma ibitabo by'amateka n'iby'ubuhanuzi ufite gusobanukirwa. Uku kuri kurindwi kw'amateka y'Abaheburayo ni uku: ubwami bwaciwemo ibice bibiri, ukujyanwa mu bunyage k'ubwami bw'amajyaruguru bajyanywe n'Abanyasiriya, ukurimbuka k'ubwami bw'amajyaruguru, ukujyanwa mu bunyage k'ubwami bwo mu majyepfo bajyanywe n'Abanyababuloni, gutsindwa kwa Babuloni itsinzwe n'Ubuperesi, hanyuma no kugaruka bava i Babuloni mu bunyage. Ndabizi ko ibi bisaba gusoma cyane, kandi nanabizi ko ari amateka nyayo, ariko nushaka wemera ibyo nkubwira, ko niba ushaka gusoma ibi bitabo by'amateka n'iby'ubuhanuzi, uku niko kuri kw'amateka ugomba gusobanukirwa. Bitari ibyo, ntuzigera usobanukirwa ibyo abahanuzi bavuga nitugera ku bahanuzi, kuko babayeho kandi babwiririza mu myumvire y'uku kuri kw'amateka. Ntabwo uzigera usobanukirwa uku kuri kw'amateka keretse ari uko usobanukiweho gake ku mateka y'Abaheburayo. Nubwo ntashaka ko iri somo rimera cyane nk'isomo ryo mu ishuri, ahubwo ndashaka ko riba isomo ryafasha umuntu mu buzima bwe, kuko hari byinshi ritwigisha uyu munsi. Mu Bakorinto ba mbere igice cya 10 umurongo wa 11 hatubwira ko ibintu byose bibaho byanditswe mu ijambo ry'Imana, tubihabwa ngo bitubere urugero cyangwa imbuzi. Ndizera ko ugambirira kuzabana natwe twiga ibitabo bya Bibiliya by'amateka n'inyigisho nyinshi zizadufasha. Turagusabira ngo imbaraga z'Umwami zigukomeze kandi zikurinde uko ukura mu bumenyi n'ubuntu bw'Umwami wacu.